Izamuka ry'ibiciro rikomeje kuvugisha abantu benshi amagambo kubera yuko haba mu biribwa ndetse n'ibinyobwa ibiciro bikomeje kuzamuka mu buryo budasanzwe. Nk'ubu nk'isukari yaguraga amafaranga 1000 y'u Rwanda yamaze kugera ku mafaranga 2000. Byeri yaguraga amafaranga 500, ubu tuvugana yageze ku mafaranga 700 y'u Rwanda. Ntabwo ari ibyo gusa twavuga wenda bituruka mu mahanga kubera yuko nibyo tubasha kwibonera hano iwacu mu Rwanda. Urusenda rwa piripiri dodo ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye ibiciro nabyo byarazamutse ku buryo budasanzwe. Gusa ntabwo ari ikinge cy'ikinzanye muri iki kiganiro cy'umunsi. Nje kukubwira yuko n'abakora umwuga w'uburaya nabo bamaze kuzamura ibiciro ku buryo budasanzwe kubera yuko bavuga yuko amafaranga bahabwaga mbere ubu ngubu ntacyo ashobora kubamarira. Byumvikane neza ko iyo bagiye ku isoko ry'ibiribwa gushaka ibibatunga basanga izamuka ry'ibiciro ryarazamutse, bigatuma nyine nabo bazamura ibiciro kubera yuko amafaranga aba yarabaye menshi bifashisha mu buryo bw'imihahire. Ni inkuru dusomana ku kinyamakuru Igihe, ni ikinyamakuru cyandikira kuri internet. Ushatse wajya ugisura ukabasha kwibonera amakuru acukumburanya ubuhanga. Nguhaye ikaze muri menya nawe yuno munsi. Ni inkuru bahaye umutwe ugira uti abakora uburaya muri Kigali bazamuye ibiciro bitwaje intambara yo muri Ukraine. Nguhaye ikaze hano ku Media TV, jyewe nitwa Kanamugire Himire. Reka maze ngusabe nimba ari ubwambere gukora subscribe kugira ngo wizere yuko uzajya ubona imbaganizo. Ukore no kuzagera kugira ngo inkuru yose dushyizeho cyangwa ikiganiro ndetse na video igihe kugeraho mu buryo bworoshye. Reka ngusabe kubisangiza ku nshuti yawe cyangwa se inshuti zawe muri rusange, habizo kuri Facebook, WhatsApp, Instagram ndetse n'ahari ndetse no mu magrupe ya WhatsApp ubamo. Nguhaye ikaze. Nkuko nari mbikubwiye ni inkuru dusomana ku kinyamakuru Igihe bahaye umutwe ugira uti abakora uburayi Kigali bazamuye ibiciro bitwaje intambara yo muri Ukraine. Izamuka ry'ibiciro rikomeje kuvugisha benshi kuko ritagarukiye gusa ku byo abantu barya cyangwa se banywa, ryageze no mu zindi serivisi zitemewe n'amategeko. Ubu niyo ntero no mu bakobwa bicuza. Nubwo batarangura nk'uko bimeze ku bacuruza isukari, ingano, amavuta biva mu birometero 1000 ngo bigere hano iwacu mu Rwanda, abicuruza bavuga yuko bazamuye ibiciro kuko ngo amafaranga bahabwaga mbere ubu ngubu ntacyo ashobora kubamarira. Mbere isukari yaguraga amafaranga 1000, kuri ubu ngubu igeze ku mafaranga 2000. Akabyeri kagwa amafaranga 500 y'u Rwanda ubu ngubu n'amafaranga 700. Mbese ibintu bimaze guhenda kugeza no ku rusenda rwa piripiri na dodo duhinga hano iwacu mu Rwanda. Ku ruhande rumwe hari ingaruka z'intambara y'Uburusiya na Ukraine yahungabanyije ubwikorezi mu rwego mpuzamahanga, ariko ku rundi ruhande abahanga mu by'ubukungu bahamya ko na mbere y'iyi ntambara izamuka ry'ibiciro ryigaragazaga bijyanye n'uko ubukungu bw'ibihugu bugenda bushoboka mu ifungwa ryari rimaze igihe cyatewe n'icyorezo cya COVID-19, maze ibikenewe ku isoko ntibihabwe cyangwa se ntibiboneke nk'ibihari, byazamuye ibiciro ku buryo budasanzwe. Bamwe mu bakora uburaya baganiriye n'Igihe bavuga ko bongereye igiciro cyangwa se ibiciro kubera yuko ibintu byose bisigaye bihenda ngo babashe kubona ibatunga. Nubwo bakorera amafaranga makeya nk'uko babivuga, bemeza ko ntawe uri kuryamana n'umugabo kubikora inshuro atamishyuye byibuze amafaranga 5000, mu gihe mbere n'uwari ufite 2000 yabikoraga neza cyangwa se yabashaga kubona uwo baryamana nta kibazo. Ndetse ngo rimwe na rimwe amafaranga 1000 ngo mbere yafataga uwitwa Uwase twahisemo gukoresha iza rimwe yavuze ko bumvise ko intambara y'Ukraine ariyo yatumye ibintu byose bihenda, bityo ko nabo batakomeza kugendera ku biciro bimeze bya biciro bisanzwe nk'aho ntacyabaye. Fati mbere nabashaga kubona umugabo nkaba namuhera ku mafaranga 2000 inshuro imwe, ariko ubu ngubu kubera intambara yo muri Ukraine yatumye ibiciro bizamuka abantu ahantu hose, nta mugabo twaryamana atama 5000 cyangwa se 10000 kubera ko n'isukari isigaye igura 2000. Uwamahoro utuye mu miduha Nyamirambo we avuga ko mbere hari n'igihe yaryamanaga n'umugabo kuko yamuguriye icyo kunywa gusa akanamuha amafaranga y'urugendo, ariko burya sibuno. Ati mbere hari igihe yumvikanaga n'umugabo nk'uko akaza akangurira byeri
nkanywa nasinda tugatahana nyuma akama nako gatike nkasubira mu rugo ariko ubu sinashobora kuko nibyo birayi bisigaye bigura amafaranga 400 yewe n'ikibiriti iki kigura amafaranga 20 ubu ngo umugabo umushatse amwishyura amafaranga 5000 y'u Rwanda yashaka ko baryamana inshuro imwe gusa yashaka ko bararana akamuha amafaranga 15000 bitewe naho ibiciro bigeze muri iki ni kimwe na Kayitesi utuye isodo igikondo ashimangira ko intambara yo muri Ukraine yatumazamuye ibyo ku buryo budasanzwe yageze ati ubu se bakuba byeri zazamutse buri kintu cyose ibiciro byarazamutse wowe ntuzamure ibiciro iyo utega ujya gushaka umugabo wayishyura iki cyangwa iyo sabune intambara yo muri Ukraine hari abizakiza nabo izasha yongeyeho ko ubu nta mugabo bashobora kuryamana atamwishyura amafaranga 15000 cyangwa se 10,000 y'u Rwanda kugira ngo nawe abashe guhaha ikintu cyose zishikariza abakora uburaya kubureka bagashaka indi mirimo yabateza imbere kuko ibyo bakora ari kimwe mu bitiza umurindi industriwe nikwirakwira z'indwara zandu mu myandanga z'indangagitsina zirimo virusi itera sida imibare muri 2019 igaragaza ko mu gihe cyo virusi itera sida mu Rwanda bari bamaze kugera ku kigero cya 3% mu bafite imyaka 15-45 bageze ku gipimo cya 2.6%. Umujyi wa Kigali wo mu bafite virusi wari wageze kuri 4%. Imibare iteye inkeke kubakora uburaya ariko kuko yerekanye ko 50% bafite virusi itera. Ikiza nuko hafi 90% yabo bari mu miti yanyabukana bivuga ko kwanduza kwabo biba byamaze kugabanuka hafi 96%. Inama nkuru ibuka y'umuryango wa FPL Inkotanyi Ministre w'ubuzima Dogiteri Daniel Ngamije yatanze inkuru zako ubusambanyi bumaze gufata indi ntera mu rubyiruko giteye inkeke kurushaho kikaba ari ukusanga kwita kurusha kwandura virusi itera iyo nama yafashe umwanzuro wo gukomeza gukangurira urubyiruko n'abanyarwanda muri rusange gukumira no kwirinda indwara zandurira mu myanya ndangabitsina n'inda ziterwa ngavu uburyo bwizewe kurusha ubundi mu kwirinda izi ndwara ni ukwifata gukoresha agakingirizo cyangwa gukorana imibonano mpuzabitsina n'umuntu wizewe wipimishije igihe umuntu yakoze imibonano mpuzabitsina atikingiye nabwo abaganga bashobora kumuha imiti imurinda kwandura bitewe n'amasaha ashize nubwo bitizewe ku buryo buri muntu wese yakoresha uburyo ngayo nguko rero icyari giteye ikibazo cyangwa se icyateye izamuka ry'ibiciro ku bakobwa bicuruza hano mu mujyi wa Kigali wumvishe neza yuko bavuga yuko bitewe n'ibiciro byazamutse haba mu biribwa ndetse n'ibinyobwa ndetse yamwe no kuri transport bakoresha bajya kureba abagabo cyangwa se n'ibindi bifashisha kugira ngo bamere neza byazamutse nabo ngo nta kabuza bagomba kuzamukira ngayo nguko uko byari byifashe muri menya nawe yuno munsi reka nkusabe nimba wakunze inkuru utanga igitekerezo udufashe no kwisangiza ku nshuti zawe ndetse ukore subscribe niba utarayikora ukore no kunzogera njyewe nitwa Karamugire Emile ndabashe.